Banyigana wanjye gerawe ko maberanye umure ngo ufite n'uwiki inzara n'igati cy'Imana ngo noherera buri minsi mike ngibera akanonohera ubusa nohereje muri kwaca yirukanka ntabwo wamubonye ko utamufashe se ngo mukurikire. Ahubwo muceceke mbabwire. Kabwirwe nkuru. Ko Noheli Yitwa vuba nawe ugira vuba. Tuzavumba. Asa n'iyi nturi iravumba urakuntu ugiza ngo kiravumbara uravumba buri waje hano kwenda. Ndavumba se nanangira. Reba nderera umuntu uri guseka abandi. Ndebera icyo wanura wowe wororohewe. Ese mukuri kumara ibyango. Imvunja zakigeze mu kabuno. Ugira Imana arwana imvunja nkanjye wabuze umuceri imbanara ubwo akatubana muga Wowe uri he se? Tuve no mu Tuzavumba. Reba uno mucanga twatunze boss yanze kutwishyura. Nawe ajya avana mu yango aha. Kandi ntabwo turi bwabuturure. Reka nkwereke rero ahubwo umuntu ibintu bizima. Twebwe reka dupange ukuntu twazajya kwa Gafurika kuvumbayo. Ahubwo uvuze ingingo bakongera igisheke. Wewe mureka ariko mutarasimbuka. Reka boss impamvu anga kuduhemba nicyo gikoma cye wanyweye. Kankomza. Ndavuga bushyimbo bwawe buri mu mwanya yarasigajemo ukagenda nabwo ukinjira ukajya mu masafuriya ukabaye ubundi wowe warasaze. cya mbere wanyaye mu gikari cye bagirwa wese ntabwo waruza hirya. Ntawe ibyo nutangiye kuzana ntabwo bari sawa. Yo kunyara mu Mwiterane amagambo, mwiterane amagambo. Tuzavumba he? Njye nzajya kwa Gafurika namwe mushaka ahandi hantu muzajya. Nanjye nzahajya. Gafurika nawe kari nuro. Uzajyayo. Ahubwo njye nza aheza. Kwande. Kwa Karisa uzi umuceri uburiyo? Kwa Karisa. Kwa Karisa. Muri ikigoryi. Mbaye ikigoryi noneho icya mbere. Kandi abisilamu bagira umutima mwiza. Ibyo byari ibya kera kera ibiryo bikiriho. Uzi umuceri bateka? Bazaba utetse se. Kuri Noheli ni ku irayidi. Utumva ko kuri Noheli zaba bari ku irayidi. Kihorere. Ako bawufata nk'umunsi mwiza nabwo bagateka irayidi. Mwiza mwiza se mwiza umunsi mwiza ntabwo ibisa nk'iyindi. Wandi ubwo niho nyoka inkono azaba yimuriye. Kuri Noheli se ko numva mwese mwanyihaye. Njye nzajya kumva kwa Jean Pierre. Hari n'umwe mbwiye ngo tuzajyane cyangwa amerekeze. Uzagenda ujyane wamaze ubundi se wagiye. N'undi turabizi uguzi nguzanangayo. Hano tuzajyane. Ingegira ngo izajya kwa Gafure kuzaye. Nawe ni inuro. Inuro. Bareka mbere. Simurebere muri kwigera Gafure guturuka hara hirya. Ako none akomeza mva musakuza mwagekerana. Yanesha. Buriya byari ibya kera. Gafite imbaraga. Areba ukajeda yakubise. Yakubita reba. Rero umunsi wabonye gute? Njye nabonye neza. Mva none uriya mupasiteri wari uhari igihe wamubonye? Njye ni n'ubwa mbere nari mubonye. Mva guhera uyu munsi. Ahubwo ikintu ndimamagaye. Alo? Meze neza. Ii biragenda. Ukarota utera igi? Ngaho. None se kuva ryari umuntu mwebwe Gafureka muvuga muramuzi yishe isake ibi kajido katapuri. Si byo navugaga se iki ngiki kikazana amagambo ngo cyamubasha. Ko nawe ari imbwa mbizi. Ntatagira. Nabumvisha mwo kumvirisha rimwe. Ariko se sha muhora mumpoza mu kanwa kanyu mungaragura nk'abantu bashyizemo intongo y'inyama. Muramvuga gutyo ni imyambi mukura mu kibiriti. Kumva ivumuriro wabura nayo naho tuzamuka nka leta z'ahambere wagira ngo ni leta tangiye kuvuga kizunguza mu rurimi. Oya ni iki cyavugaga ngo kizaza kukuvuga. Hari akantu k'agatekerezo numvishe mu byo mwavugaga. Urugero nka ka kantu ko numvishemo igisake. Njye nipangiye ko nzaza gushukura none nawe uje mu basangira ngende gute uzakuza gucyungura. Shukuri wanje. Wari wabona Imana yicarana na Satani basangira. Wanyarusatsi we wambwa y'urutwe we. Kubera iki se? Ifite akabuno wagira ngo naka Satani umunwa umeze nk'inkono y'itabi wa gicucu. Abundi ya karuvati wayize iwayefungiye. Akutanyije ikire. Iyo nafungiye yawe none se rata gutongana. Se kuzanye imisuzi. Oya nuko itabi nuko yukwima. Akoze iyi ngofero wayibye. Ntago ari imisuzi narinje kubatera parufe. Umva nkubwire. Ha hantu tuzajya kuvumba. Numvishe mufite igitekerezo. Numvishe ngo muzajya kurya inyama uyu nguyu ngazajya kwa Shehe Ibrahimu undi Hitimana kwanda yambaje ariko njye mfite igitekerezo kuri Noheli tuzajya inkuru. Nakamenya numvishe ari kagadi. Kagenda. Ako se ubundi wewe kudashaka sheri. Naye muri iyi minsi muri wowe ubona udakuze muri iyi minsi hari umuhungu twari turi kumwe nanjye nayo maze iminsi nkundana nawe. Ubwo nari niteguye kumukwereka. Ego mva uzamunyereke, uzamubwire nawe aze kudusura kuri Noheli. Ndumva kugaho nta nubwo nshaka kuvugana nako, kandi we n'uwo musheri wamubaye muri saro ntabwo nabona nyine umwanya wo kukitaho cyane. Wowe uzamubwire kuri Noheli aze kudusura, sibyo? Nzamubwira kandi azaza pe, ndabizi neza. Uzamubwire nyine turebe ko yaza, natwe nyine tukabona abashyitsi, kandi tukabona aho tukareba ko papa yanadutekera inyama. Ubona tutazi umva amagambo y'abasazi. Hajya umva amagambo y'abasazi. Ni gutyo baza binjira mu kiganiro ngo twe tuzi yumva tuvuga sheje kuri. Nzabavuna. None se mu hantu hose numvishe muvuga munkwihusa hayisa mubaga Afurika mwashakaga ko nzabaherekeza tukajya kurya izo nyama. Ugenda ujya he? Ugenda ujya he? Abazima bakwatase saa simbazi. Mutangiye kwimana ibyo mutarahabwa. Hari igihe muzaza munsange ku gikarayi. Icyo nzi cyo nzabarisha ibinure mwanya na. Mbaraka wawe Gafureka nukagiye umusore. Agafure. Kariya gasaza kaje kavuga ngo kaza n'ubusambo, nkaretse tukagakubita. Ndajyayo rwose, maze nkakibate, ndajyayo. Uriya musaza wabonye ikote yambaye. Ya maze arakwatese, ndamupfurika munini, mukubite. Aca atake. Bandisha gufata ahantu hirambiwe. Ugira amagambo niba kwica ndagaswi. Wenda wagira ibyago. Ariko sha numvishe muvuga neza nkumva urampamagara, numva uvuga imbeba nizo basabaga se cyangwa ni akabenzi. Ako satani yaho agakiza muzenje ibintu ngo ushaka kunkubita. Nje navuye mu ijuru n'amababa benshi wa nyarusatsi we. Imitsura ikuruye karuvati yanjye niyo nzamara kuri Noheli wa gicucu. Njyewe muzane abari aho bose barenga bajyane muri maternité. Wigize umusore ubu ni njye nawe. Gafureka ejo bundi yise saa kibika. Urashima. Gafureka muramuzi. Ejo bundi yishe igisake. Uvuga ngo Gafureka ejo bundi yishe isake.